ngewe nishimiye kwinjira kw'abatinganyi mu madini. Ndabaha amashyi menshi cyane, bravo abatinganyi rwose. Barakaza neza mu idini. Undi nicyo kintu cyaburaga. Hanyuma ubusatani turaziranye. Uyu mupapa uriho wamuma nkamuhobera ukamushimira. Uyu mupapa uriho ni umunyabwenge, ni umutambyi uzi ibyarimo, ari mu kazi keza gakwiriye muri iki gihe. Ntakimana nakasa indirimbo nahangaga zose ntazo nzi, n'amasengesho nasenze nari umusazi. Kuva ubu ngubu nemeje ko nta mana ibaho. Umbabarire mbivuge, amadini yose ni aya shitani. Amadini yose ni aya shitani, urabishimangiye gute? Aha, reka mbashimire mbahe ikaze mwese mudukurikiye hano kuri Prophete Ezekiel TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Njye nitwa The Pure, kanizeye ko meze neza aho muherereye hose, yaba abari hano mu Rwanda, abari ku migabane itandukanye igize isi. Reka twizere ko mumeze neza. Turi mu mpera z'umwaka, Noheli n'Ubunani turi mu gihe cyabyo. Reka twizere ko Noheli yabagendekeye neza, mwayishimyemo, ibintu bikagenda neza. Birashoboka ko kandi waba byarakugendekeye nabi, kubera ko muri iyi si niko ubuzima bwubakitse. Uyu munsi ushobora kuba umerewe neza, ejo ukaba umerewe nabi. Bamwe baba bishimye, abandi bababaye. Ariko reka nkubwire ngo weho ubabaye, gira kwizera, Imana iri kumwe nawe. Nawe ejo uzishima, bucya bwitwa ejo. Humura, ugira ubwoba. Tudatinze rero, nk'uko mubibona hano imbere ya kamera zacu, turi kumwe n'umutumirwa. Ni umukozi w'Imana nk'uko mubizi. Hano abakozi b'Imana nibo tuba turi kumwe cyane tuganira ku ijambo ry'Imana. Biragaragara ko afite amavuta rwose, muramubona uburyo ameze. Reka dutangire tumwakira, atwibwire, atubwire uwo ari we, hanyuma dukomezanye. Ariko benshi bamwe muri mwe mudukurikira muramuzi, si ubwa mbere anyuze kuri iyi channel. Birashoboka ko ari ubwa mbere waba umubonye, ariko reka twibwire, nta kibazo kwivuga, ntacyo bitwaye. Reka tangira twibwira, tuguhaye ikaze. Haleluya, haleluya. Amen. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amazina yanjye nitwa Dusabeyezu Jeremy. Ndi umugabo, mfite umudamu n'abana 4. Ndi umuvugabutumwa. Imana iduhana umugisha. Nishimiye ko kuza kugaruka kuri iyi TV ya Prophete Ezekiel TV. Imana ishimwe yuko yongeye kunyemerera kubafata umwanya. Imana ishimwe. Amen. Ndabona ufite akanyamuneza uyu munsi rwose. Ushobora kuba udufitiye ipfukire rifatika. Yego, ndayifite, mfite ipfukire. Ubwo reka tubwire abadukurikiye bose ko uyu munsi tugiye guhaga. Utubwire ijambo ry'Imana. Ariko mbere yuko tunatangira, mbanje kwifuriza umwaka mushya muhire, kubera ko turi mu mpera z'umwaka. Noheli yo ndabibona yakugendekeye neza, ariko nkwifurije umwaka mushya muhire. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nanjye mbifurije umwaka mushya muhire kuri twese, no kubadukurikiye bose bazagira umwaka mushya muhire. Amen. Amen. Reka dutangirane n'isengesho kugira ngo ibintu byacu tubiragize Imana, kuko niyo tuba tuvugira, kugira ngo idufashe dutangire, ndetse twizere ko n'umusozo uraza kugenda neza. Karibu, reka dutangirane n'isengesho, udufasha mu isengesho. Reka dusenge Imana. Uwiteka Imana ishobora byose, urera kandi urakiranuka, uri data twese, uhora umubyeyi wacu w'umutabazi. Uri Imana itajya ibura kwiyereka abantu bawe. Tugushimiye umwanya wongeye kuduha kuri iki kinyamakuru cya Prophete Ezekiel TV. Amen. Cyubahiro kibi cyawe. Amen. Tugiye kuganira n'abantu benshi badukurikiye. Sengera umuntu wese uzabasha gukurikira iki kiganiro cy'ijambo ryawe, kugira ngo kizamubere ijambo ryo kumuhembura, ryo kumusubizamo ibyiringiro, no kumugarura mu mugambi w'Imana. Wari ucitse intege azasubizwemo imbaraga. Kano kanya uri kutwumva nawe asubizwemo imbaraga. Uwiteka Imana ishobora byose, uzura ubugingo bwari burebye, ukize uwari wihebye mu izina rya Yesu Kristo. Kandi twese uko tugiye kumva ijambo ryawe, uduhe kugira ngo duhemburwe naryo, kuko ari wo mutsima utera imbaraga.
ikaduhindukira isoko y'amazi y'ubugingo. Urakoze kumva gusenga kwacu, ukabana natwe muri iki kiganiro mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye. Amen. Amen. Urakoze cyane rwose. Isengesho ni isengesho rihembura, isengesho ubwaryo rwose rikora ku mitima, ngeri nkoze ku mutima. Nizeye ko n'ijambo ugiye kutubwira rwose turahaga mu buryo bw'umwuka, imitima yacu igahembuka. Ndakubona ufite Bibiliya rwose, uri umuvugabutumwa, witeguye kutubwira ijambo. Ahasigaye ubu twaguha umwanya tugatangirana n'ijambo ry'Imana, asigaye tukariganiraho. Imana ishimwe kandi nongeye kuyishima. Muri aka kanya inyemereye kwicara imbere ya kamera y'iyi televiziyo. Imana ihabwe icyubahiro. Nk'uko bivuze rero, mfite ijambo kandi njye ndi kumva rimfasha, kandi kuba rimfasha numva ryafasha n'abandi. Yego, kubera yuko burya ijambo ry'Imana ntabwo ryandikiwe gufasha umuntu umwe, ahubwo rifasha abantu bose. Niko Zaburi tubwira, iravuga ngo Imana irambura ikiganza cyayo igahaza kwifuza kw'ibibaho byose. Bishatse kuvuga ngo n'ijambo riturutse mu kanwa k'Imana ni ijambo ribasha guhaza umutima wa buri muntu wese warikurikiranye. Imana ishimwe cyane. Ijambo rero tugiye gusoma, tugiye kuganiraho, ni ijambo riri mu gitabo cya Yobu, igice cya 15. Wenda ndahera ku murongo, reka mpere ku murongo wa 7 ndageza ku murongo wa 13. Imana idufashe cyane kandi Imana ishimwe. Umurongo waho wa 7 uravuze ngo, mbese ni wowe wabanjirije abandi kuvuka, cyangwa se wabyawe imisozi itararemwa? Wigeze kumva inama zihishwe z'Imana? Mbese wihariye ubwenge? Ibyo uzi tutazi ni ibiki? Icyo umenya tudafite ni iki? Turimo abameze imvi n'abasaza bukukuri baruta so ubukuru. Mbese ibihumuriza by'Imana bikubereye bike ntibiguhaza? N'amagambo y'ubugwaneza wabwiwe nayo ntiyakunyuze? Ni iki gituma umutima wawe uguhabya, amaso yawe agahumbaguza, ukerekeza umutima aho kwinubira Imana, ukubahuka kuvuga amagambo ameze atyo? Amena. Iri jambo ku bwanjye riri kumfasha, kandi ndi kumva rirafasha n'abandi. Tutarakomeza iryo jambo usomye, Yesu uko kubeshya menya ari ubwa mbere ryumvishe, ni ubwa mbere, kubera ko rino jambo rinkanze gute rero? Ni ijambo rimeze nk'iriri kuningurira abantu, kubera ko hari ahantu usomye ngo ku kijyanye n'ubwenge, ni igice uzi tutazi. Iri jambo kuki warihisemo? Iri jambo impamvu narihisemo, nk'uko turitangiye, uko byumvise ku murongo wa 7, hatangiye havuga ngo, mbese ni wowe wabanjirije abandi kuvuka. Kandi uko tuzi iki gitabo cya Yobu, ni igitabo kivuga ku bigeragezo. Reka tuvuge ngo ku bigeragezo, cyangwa se ku muntu unyuze mu kaga gakomeye. Aya ni amagambo Yobu yabwirwaga n'inshuti ye yitwa Elifazi, ari kumubwira yuko ibibaye kuri Yobu atari we wa mbere bibayeho. Nicyo cyatumye amubwira ngo, mbese wabanjirije abandi kuvuka, cyangwa se wabayeho imisozi itararemwa? Bishatse kuvuga ngo nubwo umuntu yivovotera ibigeragezo, burya ibigeragezo twivovotera ntabwo tuba turi imfura mu kugeragezwa. Haleluya. Ntabwo turi imfura mu kugeragezwa. Buriya dukurikije amateka y'isi, uko wenda tugenda twumva amateka y'ababayeho kera badutanze kubaho, nawe urabizi, nanjye ndabizi, n'abadukurikiye nabo barabizi. Twavutse dusanga imisozi ihari, twavutse imigezi itemba, ibishanga bihari. Na mbere y'uko tuvuka hari abandi bantu babayeho, kandi muri abo bantu babayeho harimo abashonje nk'uko natwe dushonje, harimo abarwaye nk'uko natwe turwaye. Hari n'umuririmbyi wavuze ati, aha turi hahoze abandi natwe tuzahava haza abandi. Urakoze cyane. Noneho iryo rya jambo rivuze ngo, mbese ni wowe wabanjirije abandi kuvuka.
bishatse kuvuga ngo muri icyo kigeragezo urimo uribwira ko ari wowe mfura mu kugeragezwa. Ntabwo uri imfura mu kugeragezwa, nanjye ntabwo ndi imfura mu kugeragezwa. Ahubwo icyo turi kunyuramo, ikigeragezo ni inzira rusange yanyuzemo abandi bantu batubanjirije kera, tutazi ngo ni bande, tutazi n'uburyo bitwaye muri icyo kigeragezo. Iri jambo rero uvuze, iri jambo reka bari ryo tugira ikiganiro, reka bari ryo tuganira. Uri kubivuga neza neza nk'umuntu waba waranyuze mu kigeragezo. Kubera ko dutangira wavuze ko ari ijambo rigufasha, rigufasha cyane, ryagufashije, hari ibyo wanyuzemo. Tubwire ibyo bintu byari byo, tubwire uburyo wasomye wahuye n'iryo jambo rikagufasha kwihangana. Tubwire, dusangize, duha amakuru. Yego, nk'uko bivuze koko nanyuze mu bigeragezo, kandi na n'ubu ngubu ndacyabinyuramo, ntibirarangira, ariko aho bigeze ndashima Imana kuko ariyo yahabaye. Atari Imana ntabwo naho ngeze mba mpageze. Imana ishimwe cyane. Narageragejwe bikomeye, sinzi ukuntu nabivuga. Ibyo bigeragezo wanyuzemo, ni ubugambanyi, ni akarengane. Ubugambanyi burimo, n'akarengane karimo, n'inzara irimo, no kwangwa birimo, no kwiheba birimo. Mbese ni ibigeragezo by'amoko yose, n'abadayimoni barimo, n'abarozi barimo. Yewe nta kigeragezo hari, cyakora ikintu nigeze ngira cyane ni ikijyanye n'uburwayi. Ntabwo nigeze ndwara, nshimye Imana ko ntarwaye, izanabindinde kurwara. Ibyo bintu byose rero uvuze, ibyo tugiye gutangiriraho, uhere ku cyambere, ko birumvikana ntabwo byose byaziye rimwe. Uri kumva hagiye havamo kimwe hakazamo ikindi, bigenda bikurikirana gutyo byungikanya. Tubwire ikigeragezo cya mbere cyaba cyarakwatatse, hanyuma kigahereza ikindi. Tujya twumva ngo ibigeragezo biza bihetse ibisubizo. Sinze ntabwo urahura n'ibisubizo, cyangwa ibisubizo ikigeragezo kimwe kiraza, igisubizo cyacyo kikaza, hakongera akaza ikindi. Ubundi njyewe ukuntu nizera Imana, nizera ko muri iyi si nta bisubizo bihaba. Njye niko nizera, mubwije ukuri. Rero ibigeragezo byanjye sinzi ukuntu aho nabihera, sinzi ukuntu nabivuga, ariko wenda nkurikije ukuntu ndamutse mbitondekanyije, buri yuko ndeba uko ngenda nabaye imfubyi mfite imyaka 4. Nta data na mama ntabwo mbazi neza, ntabwo mbazi, baguye muri Kongo, mu mashyamba ya Kongo n'izindi mpunzi zose. Rero ari uko gupfusha ababyeyi muri Kongo, urumva umwana w'imyaka 4 gutandukana n'ababyeyi mu mashyamba ya Kongo ahantu utazi, nabyo ubwabyo ni ikigeragezo. Gifatika nicyo cyane. Nabifashe nk'ibigeragezo. Ni ibigeragezo ndetse bikomeye cyane. Ibyo bintu wanyuragamo, wari umukristo, wabashaga kujya gusenga, byari bimeze gute? Cyangwa wari umuntu usanzwe nyine uhangana n'abantu ntacyo bitaye? Ngewe ubundi ukuntu nakuze ndi umwana ukunda amahoro. Numvaga muri njye ndi umunyamahoro. Ngiye kuvuga ku by'idini rero, wamfata ukundi kuntu. Idini ni Satani. Idini ni Satani mbi cyane. Gute se ubwo idini? Ubwo hagize umuntu wumva uvuze gutyo, ahita yumva ko abanyamadini bose ubatutse, ubwo bakorera Satani, ubwo idini ryaba ari ubwami bwa Satani. Ibyo bintu tubwire ukuri. Mubwije ukuri, turi gushaka kuvuga ukuri kw'Imana. Mubwije ukuri, ndi imbere y'Imana, ni Bibiliya ndi imbere n'Imana nizeye. Amadini yose ni aya Shitani. Amadini yose ni aya Shitani, urabishimira gute? Aho ngaho abasenga Ryangombe n'abasenga Yesu. Ariko si Yesu basenga. Aho ngaho umuntu ukumvishe ahita avuga ati ahubwo ni weho ukorana na Shitani. Tari niko ahita byumva, kuko ni ibintu biteye ubwoba. Icyo gihe ubufashe ba papa bose ugashyira hasi, ugafata ba bishop, ba potere, bande bose ugahita ushyira hasi, kubera ko bari mu madini. Ibyo bintu urabishimangira gute kwabo bose amadini bayoboye idini ari rya Shitani? Ndabisobanura.
mpamvu ndabisobanura no muri izo ntambara nkubwiye nanyuzemo ndi umwana n'ibibazo by'amadini nabyo birimo. n'abanyamadini nabo baguciraga urubanza aho batakuvuganiye bavuga bati uyu mwana arimo kurengana n'iki, abanyamadini nabo babizagamo. Umuntu wa mbere wagize uruhare rwo kugira ngo imitungo yo kwa data igende ni umunyamasengesho. Gute rero? Ariko Imana iza abantu bayishaka by'ukuri, ariko amadini yo ntabwo ari mu Mana pe. Ndanabisubiramo, ntabwo ari mu Mana na gato. Ni nayo mpamvu ubu ngubu nicaye numva nta dini ngira. Aho ngaho nge ndashaka udusobanurire, kuko uravuze ngo idini ni irya shitani. Ndaza kubisobanura neza. Aho ngaho birumvikana shitani kubera ko ari umurwanyi, afite idini ye, ariko hari n'idini rya Kristo ry'abakristo. Aho ngaho iyo uvuze ngo idini, nta dini ririho, idini ni irya shitani. Ubwo ibyo bintu hari ukuntu tudahita tubyumva neza, twumva uvugiye mu nshoberamahanga. Ndabigusubiza muri ubu buryo. Ndabizi ko wasomye ijambo ry'Imana. Uzi ko ijambo ry'Imana rivuga ngo mu minsi y'imperuka hazaduka abahanuzi benshi b'ibinyoma, ngo kandi bazayobya benshi. Siko bisobanuye se, siko Bibiri tubwira. Yesu aravuga ngo mwirinde hatagira ubayobya, kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati ni njye Kristo, kandi bazayobya benshi. Abo bantu biyita Kristo, nshatse kukubwira ko ari amadini yo mu minsi y'imperuka yavugwaga, y'abantu bazajya bagasenga mu izina rya Yesu nk'abo uri kwitaba Kristo, ariko Yesu bavuga atari Yesu Kristo wabambwe ku musaraba, ari undi Yesu. Ubwo aho ngaho mpita numva ko niba uvuze ngo nta dini ririho, ngo idini rihari ni irya shitani, byibuze se ryabayeho iryo dini wenda rivaho, ubu ngubu akaba ari nta rihari. Idini ntabwo nabyita idini. Itorero Kristo yatangije n'intumwa ze niryo torero ry'Imana. Ryo rirahari ubu ngubu ntabwo rihari. Ntabwo rihari, ryagiye mu ijuru, ryagiye ikuzimu. Gusubiza kuba mvuze ngo ntabwo rihari, simvuze ko ritabaho, ahubwo mvuze yuko nta hantu wabona urusengero rw'itorero rya Kristo byuzuye. Ahubwo muri ayo madini harimo abantu ariko bake, kuko niko Bibiri tubwira. Yesu baramubaje ngo abakizwa n'ibanga, aravuga ngo inzira ifunganye abayinyuramo ni bakeya. Bishatse ko abakurikira Yesu ari bakeya. Muri ayo madini tubona hanze aha ngaha harimo abantu banyanyagiye nk'udusaka tunyanyagiye mu murima, bake cyane bafite Imana nzima mu mutima wabo, ariko abo bafite Imana nzima ntabwo bemewe mu madini yabo. Kugira Yesu muzima, ubwo se bameze nk'intama zatannye zabuze umwungeri. Si ugutana, nuko aribo bari mu kuri, ahubwo bemeye gukurikirana uwo bakuri. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abashaka kujya bubaha Kristo bose, abashaka kujya bubaha Imana bose bari muri Kristo bazarenganywa. Niko byanditse muri Timoteyo. Bishatse kuvuga ngo iyo umuntu avuga Kristo nyakuri, ntabwo idini rishobora kumwemera. Ariyo mpamvu nakubwiye yuko idini ritakorera Imana, ahubwo idini rirwanya Imana. Nicyo cyatumye Yesu avuga amagambo ngo bazabica, ngo kandi uzabica wese azumva ko akoreye Imana umurimo. Abo yavugaga ni abazaba bamwizera by'ukuri, naho abo yavugaga bazabica ni abazaba ari abanyedini, kuko yavuze ngo uzabica azumva ko akoreye Imana iki umurimo. Aravuga ngo bazabasohora mu masinagogi babajugunye hanze. Ariko se ubundi idini, iyo bavuze idini bakavuga itorero, ubundi biriya bintu bihuriye he, bitaniye? Bitaniye he? Ubundi itorero nko mu Kinyarwanda gisanzwe ni irerero, cyangwa se reka tubyite ishuri. Ni ahantu abantu bashyirwa bari mu kigero runaka, bari gutozwa icyo bagomba kuba cyo. Idini sinzi niba navuga ngo riratoza, ahubwo riroreka. Njye niko mbibona. Ubwo ni ukuvuga ngo itorero riratoza, noneho idini ryo rikayobya. Rikayobya. Urakoze cyane. Ubwo ni ukuvuga ngo idini rirwanya itorero. Urakoze. Ubwo risenya iby'itorero ryageze. Urakoze cyane. Kubera yuko itorero hari abantu babiri Bibiri ivuga abigishwa ba Kristo, ikavuga n'abizera. Abo bantu ngenda numva batandukanye. Abigishwa, umwigishwa
umwigishwa ni umuntu uba ukurikira imico y'umwigisha. Uri kubyumva? Niba umwigisha wenda yambara amakanzu, wa wundi yigisha nawe azajya yambara ikanzu. Niba umwigisha avuga atuje, wa wundi yigisha nawe yiga kuvuga atuje. Idini ryo rero si uko rimeze, siko rimeze. Ahubwo idini umuntu aba ari uko ari, kavukira uko ameze. Iyo ari umunyamujinya aguma ari umunyamujinya, nta mpinduka imubaho ngo agende nk'uko Imana ishaka ko agenda. ubwo ni ukuvuga ngo idini riba rifite amahame, riba rifite amatwara yaryo. Idini rigira amahame rikagira n'amatwara yaryo, ariko atari amatwara y'Imana. None se aho ngaho uravuze ngo idini ngo riza risenya itorero. Iyo uvuze gutyo, ubusanzwe tuzi ko hariho amadini menshi. Urugero hano mu Rwanda hari amadini menshi. Ni ukuvuga ko nta torero rihari. Itorero rirahari. Riherereye ahagana he? Bakoze cyane. Itorero rya Kristo riri mu ibanga, ntabwo ari Gatolika, si n'Abadivantiste, ntabwo ari Abadeperi cyangwa Abagorozi, ntabwo ari EAR cyangwa andi ayo ngayo twe dusanzwe ayo niyo mbashije kuvuga, n'ayandi ahari. Ayo ntabwo ari amatorero, ni amadini. Na itorero rya Kristo riri mu ibanga. Ushobora gusanga hari umugatolika uririmo, arihuriyemo n'umwadeperi, arihuriyemo n'umudivantiste, ariko bakeya bemera Kristo bakaba bigishwa be, bakaba bari muri iryo torero bataziranye se. Icyane, kuko itorero riri mu mwuka ntabwo riri mu mubiri. Iyo watubwiye ngo idini ngo ni irya shitani, ubu se abanyamadini ntabwo barakugendaho. Ungendaho se? Icyiza cyanjye ni uko nta dini ngira. Ubundi nakuriye mu muryango wa Katolika, iyo miryango yacu nakubwiye n'Abagatolika. Igihe kiragera numva Gatolika sinyikunze, mva mu Gatolika njya muri ADPR. Ngeze muri ADPR nsanga niba bikurushaho mu Gatolika. Tugiye wenda nko mu ntangiro zabyo, ubundi ngira ngo no muri Bibiliya nta dini Kristo yasize. Ntaryo yigeze afonda, ntaryo yasize. Ahubwo itorero ryo ryavutse rite, ryagaragaye rite? Kubera ko birumvikana idini ryo ryaje nyuma ryishyiriweho n'abandi bantu. Ubundi ariko ayo madini yandi nubwo yagiye agenda ashamika ariko yari aturutse ku idini rimwe. Ubwo iryo dini ryo ryaje rite? Ko ryaje rihamya Yesu, rihamya Yesu, rivuga Yesu nyine, kubera ko ni we baba bagera ikirenge muke, niwe bigiraho. Ubwo idini ryakomotse mu itorero cyangwa byagenze gute? Ukuntu nabivuga wenda nko mu magambo yumvikana, muri iki gihe turimo navuga yuko idini ari nk'itorero ryaguye. Sinzi uburyo nabisobanuramo. Ubwo n'abigaragambije mu itorero ni abatutse umwuka wera, ariko babaga mu itorero. Yego, kuko na Bibiliya iratubwira ngo Antikristo ngo bahoze muri twe, ngo ariko ntibari abacu. Niko Bibiliya itubwira. Bishatse kuvuga ngo ni abantu bashatse kugendera mu nzira y'ubugingo ya Kristo, no kuba bigishwa be birabananira, noneho bahinduka bizera ariko atari abigishwa be. Kuko umwigishwa akurikira n'uwakurikiye. Naho uwizera Kristo, na Bibiliya iravuga ngo mbese wizera ko Imana ari imwe? Ibyo ni byiza, ngo ariko n'abadayimoni barabyizera bakagira umushyitsi, bagahinda umushyitsi. Hariho kwizera duhuje n'abadayimoni. Kwizera duhuje n'abadayimoni ni ukwizera ko Imana iriho. Ibyo n'abadayimoni barabyizera, barabizi bihari, ariko ntibakora ibyo Imana ishaka. Kwizera Imana no udakora ibyo ushaka nibyo nakubwiye, kuba umunyedini nako kuba umudayimoni. Yego. Ubwo idini, amadini ni ukuvuga ngo akorera shitani. Njyewe oya, ari ikintu nari kumva neza. Iyo uvuze ngo nta dini ririho, idini rihari ni irya shitani, ubwo icyo gihe uba ufashe papa, impeta n'ingofero n'ibiki yambaye n'ibishura yambaye, ugafata pasiteri uyoboye itorero, ubwo ni idini runaka ku isi yose, wese ugahita umufata, ugahita umugira
umukarane wa Satani. Ubwo ibyo bintu iyo ubivuze gutyo, byibura iryo torero ryo riyobowe nande? Umushumba mukuru w'itorero ni Yesu Kristo, kuko ni nawe waripfiriye. Nose ko abo banyamadini bavuga bati itorero ryacu nyine ni iryabo bavuga itorero ryabo, ko batavuga irya Kristo. Ubivuze neza. Baravuga ngo itorero ryacu, ntabwo bavuga ngo itorero rya Kristo. bavuga ngo itorero wenda ugendeye ku mazina yabo bitwa. Yego, bati wenda twe turi abadive, ni urugero dutanze, wenda turi abadeperi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Itorero ryacu. Mujye muvuga ngo idini ryacu, naho itorero ryanyu. Itorero se. Ariko rero wenda icyiciro cy'ubuhamya cyawe tube tugishyize ku ruhande, turakigarukaho gatoya. Nanjye ntagiye kukugarukira. Ako ntabwo ngiye mvuze ngo amadini ngo naya shitani. Ako urebye ibintu biri kuba ubu ngubu, ibintu bimaze iminsi, biriya bintu byatangiye. Urugero rwa hafi hano mu Rwanda, idarapo ry'abatinganyi muri ADEPR ryarazamuwe. Ejo bundi mu minsi mikeya papa nawe yarabihamije, avuga ati bagomba guhabwa umugisha abatinganyi, nta kibazo birimo. Ibyo bintu byo urabivuga ute? Urabivugaho iki? Cyo mbivugaho ni ya madini yamaze gutandukira nyine. Babandi bari mu itorero rya Kristo bikarangira bagiye ku ruhande. Ibyo bintu byo urabivugaho iki? Urabihamya? Icyo mbivugaho nta kindi, ni iki ngiki. Nibyo nakubwiye, kandi ntabwo nabivuze nk'umutse, nta nubwo nabivuze nasaze cyangwa nataye umutwe, nta nubwo nisubiraho, nta no kwisubiraho mfite, ko ntawe nsaba imbabazi. Nta mushumba ngira keretse Yesu. Nicyo cyiza cyanjye. Nta mushumba wundi mfite uzantenga. Oya, nawe keretse Yesu wenyine niwe mushumba wanjye, kandi Yesu ntabwo azantenga ngo nuko navuze ku madini. Rero nicyo narindi kukubwira. Ubundi uko kwaduka kw'abatinganyi ngewe ndabishima. Oya si. Abatinganyi urabashima, urabashyigikiye? Ndabaha amashyi menshi cyane. Bravo abatinganyi rwose. Data karabaye. Barakaza neza mu idini. Ubundi nicyo kintu cyaburaga, hanyuma kugira ngo noneho idini riba ari idini rya Satani ryuzuye. Kubera iki? Iyo dusomye iyi Bibiliya, umbabarire mbivuge. Oya bivuge rwose. Unyihangane n'umuntu wese wumvise iki kiganiro ugikurikiranye, ambabarire, ngewe nishimiye kwinjira kw'abatinganyi mu madini. Kubera iki? Ubundi idini ni Sodomo na Gomora. Idini ni Sodomo na Gomora. Yewe. Kuba idini ari Sodomo na Gomora rero, nta Sodomo na Gomora ibaho itagira abatinganyi. Nicyo cyaburaga. Kugira ngo ibe Sodomo completely yuzuye, itabura na kimwe. Erega hari ukuntu nyine bavugaga ngo abatinganyi bakabavuga bati nta bantu bari hanze aho wenda badasenga, batajya mu rusengero ngo bahimbaze bamenye ukuri kw'Imana, bakabafata nk'abantu batizera. Ariko nyine byaratunguranye, bigaragaye noneho muri ADEPR yafatwaga nk'aho umwuka wera yamanukiye. Ese byaba biho? Tubwira uburyo noneho wewe ubihaye amashyi, ubikomeye n'amashyi, ibintu bitumvikana. Ahubwo reka nkubwire ikintu kimwe, ugiye gutuma rero mvuga ibintu. Oya tubwire. Gutuma mvuga ibintu numvaga ntashaka kuvuga. Oya bivuge. Ariko reka bivuge. Muri iyi Bibiliya uzasome mu gitabo cy'Abalewi. Igitabo cy'Abalewi kivuga ubwoko bw'ibitambo butandukanye. Hari igitambo bavuga mu Balewi, igitambo cyitwa ihene ya Azazeli. Ihene ya Azazeli. Numva ni mu Balewi igice cya 16 niba ntibeshye, aho bavuga ku ihene ya Azazeli. Ihene ya Azazeli cyabaga ari igitambo bateguraga, bagafata ihene ngo imaze imyaka 3 niba mbyibuka neza, hanyuma iyo hene bakayifata bakayijyana ku ihema ry'ibonaniro, ngo umutambyi mukuru akayitongera ibyaha byose by'Abisirayeli, bakabitongera iyo hene, ngo bayarangiza bakayihereza umuntu witeguye akajya kuyohera mu butayu ikazarimbukirayo.
ihene ya Azazeli rero ubundi iyo basobanura Azazeli ni Satani. None ubwo ihene ya Azazeli ni igitambo kigenewe guhabwa Satani, nicyo bisobanuye. Aya madini rero muri kubona, aya ni ihene ya Azazeli. Ibiri kuba ni ukugira ngo ibyaha byose biri mu isi bikusanyirizwe mu idini ritongerwa icyaha cyose cyabereyeho mu isi rijye koherwa rijyanwe mu nyanja yo kurimbuka. Ni ihene ya Azazeli. Ubwo idini kandi rero uri gukorwa, ahubwo abatambyi bari kubikora ndabashimiye, abapasiteri bazanye abatinganyi ndabashimiye. Rwose uracyabishimangira. Bravo. Akazi bari gukora bari kugakora neza nk'uko Imana ibishaka. Gusa ni Imana ibishaka cyane pa ni Satani ubishaka. Ni Imana. Kuko no gukora kwa Satani nako no ubushake bw'Imana. Kuko umuhanuzi Yesaya yarahanuye aravuga ngo umurimbuzi Uwiteka yamuremeye kurimbura. Umurimbuzi Uwiteka agize gute? Naho Pawulo mu Baroma aravuga ngo hariho inzabya z'imbabazi, ngo hakabaho n'inzabya z'umujinya, ngo kandi umubumbyi wazibumbye n'umwe. Inzabya z'umujinya ni abanyabyaha bajya kurimbuka, naho inzabya z'imbabazi ni abakristo bajya mu bugingo. Rero muri gupfa iki mwaretse inzabya z'umujinya zikarimbuka? Niba hamwe abatinganyi bahabwa intebe bayobora itorero, bayobora idini. Bari baratinze. Papa, uyu mupapa uriho sinikoze mu ntoki cyane. Uyu wamumanga muhobera. Ukamushimira. Uyu mupapa uriho ni umunyabwenge, ni umutambyi uzi ibyarimo. Ari mu kazi keza gakwiriye muri iki gihe. Ntakimana naka Satani. Aka kazi nakimana. Aho ngaho rero none se Imana ishyigikiye abatinyi. None se uragira ngo mbigusobanurire neza? Nguhe urundi rugero. Urakoze cyane. Ubu turi kuganira. Tumbwira ukuri. Ukuntu akazi papa arimo ko gushyigikira abatinganye yari akazi k'Imana. Ngiye kukubwira inkuru iri muri iyi Bibiliya, ari nayo application, navuga ngo niyo operation, reka mvuge operation. Niyo operation iri gukorwa muri iki gihe. Hano muri iyi Bibiliya harimo inkuru y'umuhanuzi Eliya, urayizi. Eliya ajya kujya mu ijuru, ari guhunga Yezebeli, yahungiye ku musozi witwa Horebu, ajya mu buvumo. Imana iramusangira mwiyereka imubwira ikintu nshaka kukubwira, ari nacyo kiri kuvuga ngubu. Imana abajije Eliya ngo Eliya, ni iki cyakuzanye muri ubu buvumo waje gukora mwiki? Aravuga ngo nagize ishyaka ry'Uwiteka njya kurwanya abahanuzi ba Bayali ndabica, ati none Yezebeli ari kumpiga ngo nanjye anyice. Imana iramubwira ati Eliya rero subira inzira yakuzanye, nugera mu gihugu ugenda ushake umuhanuzi Elisa, umusukeho amavuta abe umuhanuzi mu cyimbo cyawe. Ushake n'umugabo witwa Hazayeli, umusukeho amavuta abe umwami w'Isiriya. Ushake n'umugabo witwa Yehu, umusukeho amavuta abe umwami w'Abisirayeli. Imana iramubwira ngo uzarokoka inkota ya Elisa, Hazayeli azamwica. Uzarokoka inkota ya Hazayeli, Yehu azamwica. None ngiye kukubwira uyu muntu witwa Yehu. Bose bari bari mu mutego. Ahubwo aba bantu Imana yari ishyizeho, yari bashyiriyeho kugira ngo ikore operation ya Bayali, mbese kugira ngo ucikiye hariya ari uwa Bayali ahure na Elisa mwice, ucikiye hano ari uwa Bayali ahure na Hazayeli mwice. Bari batezwe impande zose. None ngiye kukubwira aba bagabo batatu bimitswe, harimo umugabo umwe witwa Hazayeli yakoze ikintu operation iteye ubwoba, ari nayo iri gukora ubu ngubu. Operation rero ni ngiye kuyikubwira. Yehu amaze kwimikwa no kwica Yezebeli no gukuraho ingoma ya Ahabu, ngo yagize ishyaka ryo kurimbura abagaragu ba Bayali bose mu gihugu. Imana ishimwe cyane kutumye iki kintu nyivuga. Noneho uyu Yehu aravuga ngo nimpamagara abahanuzi ba Bayali ngo baze mbice, ntabwo bari bwemere kuza, kubera yuko baravuga bati Yehu nta yindi gahunda afite, ni gahunda yo kutwica. Yehu akora operation iteye ubwoba yo kwihindura nkaho nawe ubwo asenga Bayali, kugira ngo abone uko afata abantu basenga Bayali. Atanga itangazo, aravuga ngo ngewe Yehu rero umaze gusimbura Ahabu na Yezebeli. Murabizi ko Ahabu na Yezebeli bakoreraga Bayali. None ngewe usimbuye Ahabu,
njyewe nzakorera Bayali inshuro ebyiri. oya se Niko Yehu yavuze. Kandi wibuke Imana ijya kumwibika yamwimukiye kurimbura iki? Bayali. None atanze itangazo avuga ko agiye gukorera Bayali ndetse byikubye kangahe? Kabiri. Kumbe ni operasiyo kugira ngo abafate. Atanga itangazo mu gihugu aravuga ngo abagaragu ba Bayali aho bari hose mwitegura umunsi mukuru kuko tugiye gutambira Bayali Imana yacu, tugiye kuyitambira igitambo gikomeye cyuzuye birose. Ngo barazamuka baravuga ati noneho twabonye undi mwami, ati wari seriye, bati Ahabu we yaramaze no kutuzinukwa, atari ku uyu mwami uje we tuzakorana neza. Kumbe operasiyo yakoze niyo kubarimbura. Ngo baraza bajya mu rusengero rwa Bayali. Bagiye mu rusengero rwa Bayali ngo arategeka ngo nimurebe ko muri mwe nta mugaragu w'Uwiteka waba urimo watwivanzemo, kugira ngo narimbura abagaragu ba Bayali ataza kwiciramo n'abantu b'Imana. Iyo habaga hari umuntu w'Imana bayobeye muri urwo rusengero rwa Bayali, baramufataga bakamusohora, ati we ntabwo uri uwacu. We yasohokamo akagira ngo baramurenganyije, kumbe operasiyo yakozwe ni ukugira ngo adapfiramo. Iki kintu cyumve neza. Ubwo yari baba Kristo batambikije nyine baba bumva hano barajyayo na hariya babiri. Urakoze cyane. Noneho uko kugira ngo babakure mu bagaragu ba Bayali, uwo bakuragamo we yabaga agize ngo bari kwironda. Kumbe uwateguye uwo munsi ari kugira ngo hataza kugira umuntu w'Imana nzima upfiramo, hapfa abagaragu ba Bayali gusa. Ngo binjira mu rusengero, ngo Yehu aravuga ngo nimubahe amakanzu yera kuko tugiye gutambira Bayali igitambo. Babaha amakanzu barambara. Bamaze kubaha amakanzu, na Yehu nawe yambara ikanzu ya Bayali kugira ngo babone ko ari muri gahunda. Ariko ngo hanze asigaye abasirikare 80. Ngo arababwira ngo nimwumva isaha yo gutamba igitambo igeze, muhite mwinjira. Umuntu wese uri muri urusengero bavuze ngo yaje gutambira Bayali, mumwice kandi uwo aracika arapfa mu cyimbo cye. Operasiyo Bayali wayumvise. Abangaba rero nabyo bari gukora, reka bose baze birunde mu idini, umutinganyi naze, n'umurozi nawe naze, umucuraguzi naze, ajye muri korari aredirija, yewe abe na mushumba, ariko operasiyo iriho ni operasiyo Bayali. Operasiyo izakorwa nande? We wavuze ati biriya bintu papa yakoze wowe ubikomeye amashyi tunahuye wa muguri. None iyo operasiyo ngiye ndi kubyumva neza cyane, sinzi n'abadukurikiye niba bari kubyumva neza batega amatwi batwandikira no muri comment. Ubwo iyo operasiyo noneho niba abo bose uvuze bari kugenda birunda mu idini, ninde uyoboye iyo operasiyo? Bivuze ngo papa uri kubakangurira kujyamo nta kibazo niwe uzabahinduka cyangwa bimeze bite? Uranyemerera dusome Bibiliya kugira ngo umenye uyoboye operasiyo uwo ari we. Reka dusome Ibyahishuwe kuko niyo tuyobora niwe umuyobozi. Ibyahishuwe igice cya 17. Wenda ndasoma umurongo, reka nsome umurongo wa 16 n'uwa 17 kugira ngo wumve uri muri operasiyo arinde. Ya mahembe 10 wabonye na ya nyamaswa bizanga maraya uwo, bimunyage, bimucuze, birya inyama ze, bimutwika kongoke. Kuko Imana yashyize mu mitima yabyo gukora ibyo yagambiriye, no guhuza inama, no guha ya nyamaswa ubwami bwabyo, kugeza aho amagambo y'Imana azasohorera. Hano Bibiliya itubwira inyamaswa ivugwa niyo twita Antikristo mu buryo bw'ubuhanuzi. Nyamara iyi nyamaswa n'amahembe 10 nk'uko tubisomye hano mu Byahishuwe, ngo bizanga maraya uvugwa n'idini, ngo nibirangiza bimutwike, bimurye, bimutwika kongoke, niko dusomye. Ngo ariko ikizabitera ku murongo wa 17, kuko Imana yashyize mu mitima yabyo gukora ibyo yagambiriye. Bishatse kuvuga ngo gukora kwa Antikristo ni umugambi w'Imana. Imana yashyize mu mutima wa Antikristo gukora iby'Imana yagambiriye, kugeza aho amagambo y'Imana azasohorera, niko dusoma. Niyo mpamvu nari kukubwira nti rero Antikristo ni nk'indogobe Yesu yicaraho. Se nyita indogobe
Antikristo ni nk'imbwa Yesu atuma kurya cyangwa kumuhigira kandi itazabihemberwa. Antikristo akazi arimo ibyo ari gusohoza ari kubisohoza nk'uko Imana yabiteguye. Nta kintu na kimwe azigera akora kivuye mu bushake bwe, ahubwo ibyo azakora byose byateguwe n'Imana. None se akazi ari gukora azagahemberwa nande? Hari akazi kazahemberwa? Ari gukorera ubusa ari gukorera kurimbuka. Yego, none se ubwo arabizi ko azarimbuka? Arabizi ko azarimbuka, ariko nta n'icyo yabihinduraho. Ariko nyine njye wasomye rino jambo ari kutubwira ngo umuntu uyoboye iyo operasiyo byanyabyo byeruye, uyiyoboye ninde? Kandi ndi kukubwira ko uri kuyikora, uri kuyishyira mu bikorwa ari Antikristo, ariko wayiteguye akaba ari Mwuka Wera, ari Yesu wayiteguye. Yesu arashaka kweza ubwami bwe, mbese bitwaye iki? Ubwo bivuze ngo tubigereranyije na nuriya mwami wavuze watumiye abahanuzi n'abayoboke ba Bayali, ubwo bivuze ngo twamugereranya na Yesu Kristo. Tumugereranya na Yesu Kristo. Ariko noneho wibuke ko abayoboke ba Bayali bari bafite abatambyi babo. Ura ntabwo ari bo bari umutambyi. Abo batambyi rero bo bagiye gukusanya abantu. Ufite impigi naze, uzi gucuragura naze, barabakusanya bati twabonye umwami ugiye kudufasha gukora ibintu byacu neza. Nyamara uko bari kwiteranya ubwabo, ubateranyije cyangwa uwazanye icyo gitekerezo cyo guterana kwabo, gahunda afite no kugira gute no kubarimba. Imana rero ishimwe. Yewe ngize ubwoba baza rwose. Kandi hari ikindi kintu nari ngiye kuvuga, wenda ntubyumva ukundi cyangwa n'abandi numva ikiganiro nawe ntabyumva ukundi. Ubundi iyi Bibiliya dusoma harimo ibyaha byicisha, ko Bibiliya iravuga ngo hari icyaha cyicisha n'icyaha kiticisha. Hari ibyaha kera umuntu yakoraga, yaba yakoze icyo cyaha bakamwica mu gihe kimuhama. Wenda tutaragera aho ngaho, abantu nibumva ntakivuga rwose bamenye ko natitiye nagize ubwo. Oya, tube dusubiye inyuma gatoya. Hari ijambo wavuze ngo umuntu wateguye operasiyo ni Yesu. Arashaka abo batinganyi bose, ashaka abo barozi, ashaka abo basambanye bakora ibiki n'ibiki, bose baze birunde mu idini kugira ngo hakorwe ikintu cyitwa ihene ya Azazeli. Sinakubwiye ihene ya Azazeli? Hanyuma izarimburwe, ije koherwa irimbuke rero. Ubwo ni ukuvuga ngo idini niyo hene wavuze, izaza irundwemo ibyo byaha byose byisangemo, byirundanyirizemo, bavuga bati ni abanyamadini kandi bari Yesu uri gukusanya ibyaha, ashaka kubirimbura. None se reka nguhe urugero rworoshye. Iryo rimbura, ubwo azarimbura idini atwara itorero. Yego, urakoze cyane. None se ikibazo kugira ngo umunyetorero azabana n'uriya munyedini bateranire hamwe, baramirize hamwe, bari kumwe, ibyo bintu byo bimeze bite? Niko bimeze muri iki gihe se umunyetorero mu idini arimo akajya kuramya se ari kumwe kandi bateranira hamwe, bahimbariza hamwe. Kuri mu biki koko? Ntabwo bateranira hamwe. Buri wese afite uwe mwuka, kandi bahurira mu rusengero. Mu rusengero se ni hamwe. Guhurira mu rusengero ariko ntabwo bahuje umutima, icyo uracyemera? Uremera ko badahuje umutima kandi ko batanahuje umwuka, kandi bicaye mu rusengero rumwe bari kumva nkuko twakicara mu itagisi tugiye i Kigali. Ese kuba turi kugendana i Kigali aho ugiye ndahazi, naho ugiye simazi, aho ukomotse se ho ndahazi, kandi turi kugenda, kandi twicaye mu ibisi imwe. Ubwo rero ibyawe birakureba n'ibyanjye birandeba, buri wese n'uwe muzima. Ubwo bivuze ubwo rugero utanze, ni iyo modoka twayifata nk'idini. Yego, cyangwa se aho duhurira dusenga. Yego, ariko buri wese agiye mu bye, kuko uri kumva twicaye mu modoka imwe. Wenda njyewe nategeye muri gare ya Musanze ngiye i Kigali, turamanuka tugeze Nyirangarama turahagusanga, nawe winjiramo turagenda. Yewe data we, nese dukiramo n'undi ko ndi kumva twese wese afite ibimujyanye. Gusa koko
byumvikana se? ubwo ni ukuvuga ngo ni ukubana n'abantu. ubwo mushobora kujya mu rusengero mukaramya mugahimbaza mugakora ibiki muri timu nini ingari, ariko buri wese ari gukora ibye buri. Yego, ari nacyo gituma Bibiliya itubwira ku munsi w'urubanza bazarobanura intama mu ihene, ariko ihene ntabwo zizaba zarahindutse intama. ase iki ihene bayizi? ihene nyine ni nabyo Bibiliya ivuga. Uzasoma Bibiliya hari ahantu ivuga ngo ubuhenebere butewe ubwoba ngo bwatewe no kwimura Imana. Guhenebera niho hakomoka izina ihene. Guhenebera ni uguhena. Ihene guhena, guhenebera. Guhenebera rero ni imyitwarire y'ubuhene, kwitwara gihene, gushira isoni, kuko ihene ifatwa nk'iyambaye ubusa. Ugamika, gusuzugura, ihene urayikurura ijosi mva ikanga kugenda, wayishyira imbere ngo urayirekuye ikiruka ikabira gucitse. Mbese ihene ntigendera inzira imwe. Singiye kuvuga ku ihene, ariko mbere na mbere ubanze kumenya ngo hari ihene hari n'intama. Kandi rero intama zirukwa, Yesu yaravuze ngo intama zanjye ndazizi, ngo kandi nzihamagara mu mazina yazo, ngo nta n'uwazivugurura mu kiganza cyanjye. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ubwo rero ihene zo ntabwo yigeze avuga ngo ihene zanjye ndazizi. Ubwo nyiri ihene nawe aziheneze. twere kugera kure tugaruke. ubwo twatangiranye ubuhamya bwawe, ariko ndi kumva busa n'ubwagiye ku ruhande bitewe n'amagambo. Nta kibazo, twe turi kumwe. Ni ukuvuga ngo njyewe nagize ubwoba, natitiye iriya operasiyo yo kuvuga ngo abantu bose baze bisange mu idini. Uti ukomeye amashyi papa. Uti iyo operasiyo yateguwe na Kristo, ariko iri gukorwa inayobowe n'abanyamadini. ubwo ngubwo abanyamadini bose hari ababikora bazi ko barimo ku ruhande rw'Imana, bari gukora iby'Imana ishaka. Ariko ubundi ni iby'Imana ishaka. Erega Imana ibibizi byose. Ni iby'Imana ishaka, kuko reka nagiye kuguha urugero. Nk'ubu ngubu hano wenda nk'umuntu afashe nk'ingorofani agasanga imyanda yamenetse mu mbuga, ni urugero ndi gutanga, akazana umukubuzo agahera uruhande ari gukubura yegeranya imyanda. Ari kwegeranya imyanda kiba ari icyaha? Ari kwegeranya imyanda oya, bari kugira ngo hasukure hagire neza. Ubwo rero na Yesu nibyo arimo. Abatinganyi bagomba kuva iyo bari bakaza mu idini. Mu Kirundo hari ijambo yavuze ari kuvuga umugani w'urukungu mu masaka, ngo abagaragu be baramubwira ngo mbese ko dusanze harimo urukungu, uru rukungu tururandure turujugunye? Aravuga ati oya da, mubyihorere, mu gihe cyo gusarura nzabwira abasaruzi babanze bateranye urukungu baruhambire imiba. Niko ijambo ry'Imana risanga. Kandi urwo rukungu ruri kuvuga umenye neza yuko ari abantu, ntabwo ari urukungu nyarukungu. None aravuze ngo ni mu ruhambire imiba, bishatse kuvuga ngo hari imiba y'abantu rero igiye guhambirwa. Kandi igituma bahambira imiba y'urukungu ni ukugira ngo rutwikwe. None bitwaye iki niba Yesu ari guhambira imiba? Bitwaye ubwo ni abanyabyaha. Yego, ni imiba y'abanyabyaha. Ariko se ubwo aho hantu twakomeje kuvuga ku idini. Idini rifite abayobozi, rifite n'abayoborwa n'abigishwa baryigishiriza. Yego, ni ukuvuga ngo niba abayobozi bo bazi ibyo barimo, bazi akazi barimo, bazi n'uwo bakorera n'ibyo barimo, wenda bategereje inyungu zabo, ariko ku ruhande rwa Yesu Kristo ntago ariho baherereye. Baracyayobya abantu benshi, bayobya abantu benshi. Umuntu noneho uri muri ayo madini azamenya ate ko ari mu idini? Azamenya ate ko ari mu itorero? Cyangwa se bivuze ngo azamenya kwigobotora iryo dini ate ajye mu itorero? Azabwirwa n'iki? Kandi icya mbere abayobozi bamuyoboye, nubwo tuvuze ngo abayobozi b'amadini, ntabwo tuvuze ngo bose wenda ni abanyabyaha. Hari n'abayoboye wenda bayoboreye ukuri, ntawamenya. Ariko se wa munyamadini
wa munyedini wa muyoboke uri mu idini tayari niba umuntu aje akakubwiriza akakubwira ati dukora ibintu gutya bizajya bigenda neza urabyumva cyane uzabyumva azabikumvisha akubwira ati hariya nabayobe niki njyewe nzabimenya nte kugira ngo mve mu idini njye mu itorero nzasobanukirwa. Ndagusubiza muri ubu buryo, ubundi ubugingo buhoraho ntabwo ari ubw'abantu bose, no kuba mu itorero ntabwo ari iby'abantu bose. Yesu yaravuze ngo ntabwo ari mwe mwankunze, ngo ahubwo ninjye wabakunze ndabatoranya mbahindura kuba baragwa. Nicyo ijambo ry'Imana ritubwira. Rero Yesu atagutoranyije ntacyo wakora ngo uhindukire, kuko na Bibiliya iratubwira ngo hari abana bo kurimbuka hakabaho n'abana b'ubugingo. Abo bana bo kurimbuka rero ntabwo ntibabihisemo, n'abana b'ubugingo ntibabihisemo, barabitoranyirijwe. Hari abatoranyirijwe kurimbuka, hari n'abatoranyirijwe ubugingo buhoraho. Nk'uko na Yesu yahamagaye abigishwa 12, ariko harimo umwana wo kurimbuka witwa Yuda, nyamara nawe aramuhamagara, kandi amuhamagara abizi ko ari umwana wo kurimbuka, ari kumwe n'abandi bigishwa. Uri kubyumva? Aratoranya muri benshi, atoranya 12, aragenda ahobera na Yuda ati nawe ngwino muri bo, kandi amuhobera abizi neza kuba ahobeye akazi kamuzanye, ariko kugira ngo azamugambanire narangiza yimanika turike. Kuko buriya kugira ngo umenye ko ijambo ry'Imana riteye ubwoba, nusoma Zaburi, ntabwo nibuka igice neza, ariko Zaburi ihanura urupfu rwa Yuda mu myaka myinshi cyane. Byahanuwe na Dawidi, abihanura Yuda ataravuka. Aravuga ngo azaba ari umwana wo kurimbuka, ngo kandi namara kugambana ngo azagwa hasi amara ye asandara. Yuda yari ataravuka. Yuda rero avutse, avuka aje kugira gute? Avuka aje gusohoza ibyahanuwe. N'aba ngaba ibyo bari gukora ni ugusohoza ibyahanuwe. Ubwo rero mubareke basohoze ibyahanuwe. Bigeze barwanya Imana? Ntabwo barwanyije Imana rwose, ahubwo bari gusohoza ubuhanuzi. Imana ishimwe cyane. Cya bindi bavuze bati iki ni kizira rwose nikigera hera ubisi zaba yarangiye. Yego, none umuntu yakumva ate ko isi irangiye? Azabyumva atazabimenya ate? Kubera ko yavutse babivuga isi irarangiye, arakuze ashaje babivuga isi irarangiye, bimeze bite? Azabimenya ate? Tubanze bivuze ngo ni biba bitarasohora, ibyahanuwe bitarasohora kugira ngo imperuka iherekeze. Tubanze tuvuge kuri iki kintu uvuze ngo ikizira nikigera hera. Ahera ni hehe? Ko wa mugani umbarije ikibazo nagiye kukubaza. Tuvuge kuri icyo kintu ngo ikizira nikigera hera ngo imperuka izabibaye. Ubundi ahera ni hehe? Ni mu rusengero rwo muri ADPR, ni mu rwo mu Badive, ni mu Gaturika. Ahera ni ku ruhimbi rw'irihe dini? Mu madini nta hera hahaba, nta hera habaho mu idini, kuko abanyamadini bazi ngo ahera ngo ni hahandi padiri ahagarara, cyangwa se ngo ni hahandi pasiteri ahagarara. Hariya ntabwo ari ahera. Ni nacyo gituma bahajya banyoye basinze, ni nacyo gituma bahajya basambanye n'umupfumu akahicara. Ntabwo ari ahera rero. Ahera ni he? Bibiliya sivuga ngo iki? Bibiliya nusoma mu byakozwe n'intumwa igice cya 17 ku murongo wa 24, niho hari ijambo rivuga ngo Imana yaremye isi n'ibirimo byose, ngo iyo kuko ariyo mwami w'ijuru n'isi, ngo ntabwo iba mu nsengero zubatswe n'abantu. None nibitaba mu nsengero zubatswe n'abantu bwibahe? Ijambo ry'Imana ratubwira ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana. Bishatse kuvuga ngo imibiri yacu niyo nsengero. Ikizira kinjira hera rero nuko umuntu atakaza mwuka wera, hanyuma muri we hakazamo mwuka mubi akaba yamukoreramo. Ubwo bivuze ngo ahera ni umubiri, imitima yacu, ari narwo rusengero, ari narwo rusengero mu mibiri yacu. Ubwo no ziranyubako ntabwo hariya ntabwo ari amasoko n'amaduka y'amabandi. Urusengero ariko se urusengero nta amaduka nta amabandi, ni mwe bo
ngewe nimbivuga ariko ntundakarire n'undi muntu uri bubyumve ntandakarire cyane cyane ko nzi ko nawe utari umunyedini. baratwandikira muri comment batubwire tunababwira gukora subscribe kugira ngo igihe cyose tuzajya twaploadinga ibiganiro byacu mujye mubibona, tuganire, twumve ukuri, twumve uko aho biherereye. Comment na like na subscribe, yego tubwire komeza uti hari icyo agiye kuvuga. Icyo nari ngiye kukubwira ngo nuzajya ubona insengero ujye uzifata nk'uko wafata butike y'umucuruzi muturanye. Mwihahiro ari igihe byaba ari ihahiro uwahaganye agahaha agacyura ibyiza. Reka nkubwire ikintu kimwe, wenda icyo cyo ndakivuze, reka mvuge n'ikindi. Reka baye ari mwisahuriro wenda. Wemera yuko muri ibi bihe turimo hariho abahanuzi benshi cyane. ADPR ntifite abahanuzi benshi, Anglikani ntifite abahanuzi benshi, Zion ntibafite benshi, Restoration ntibafite benshi, Salvation ntibafite benshi cyane, n'andi madini ntabashije kurondora. Urakoze cyane. Hanyuma wemera yuko abantu benshi bicaye muri za biro, reka mvuge haba muri leta cyangwa mu miryango yigenga hirya no hino bicaye muri biro, hari abantu benshi bicayemo barabihanuriwe ko bazicaramo. Banabonye amaviza bakajya hanze barabihanuriwe. Urakoze. Wemera yuko hari umuntu ubu ngubu uri meya cyangwa uri gitifu cyangwa uri muganga cyangwa uyoboye ONG runaka yarabihanuriwe bikaba byarasohoye? Noneho mureke mbabaze rero, ko abahanuzi bahanuye bagahanurira umuntu kuba umuyobozi runaka, kandi ibihe turimo noneho hakaba hari umwuka w'Imana uri kuduhamiriza yuko mu bihe bigiye kuza hagiye kwemezwa itegeko ry'uko abatinganyi noneho bazakorera ku mugaragaro, ndetse na leta ikaba yanabyemera n'amadini akabyemera. Abo bantu bazemeza iryo tegeko bajya kwicara muri birabiro byahanuwe nande? Ninde wabahanuriye ko bagiye muri biro? Abahanuzi. Hanyuma se nibemeza itegeko ry'ubutinganyi bazaba basohoje ubushake bwabo? Ubivuge. Ariko nabo baba barabihanuye by'ubutinganyi, ntabwo baba barabihanuye. Urakoze cyane. Baba baravuze bati Imana ikwicaje mu biro, Imana ikujyanye aha, Imana igukoreye ibi niba. Ariko ibyo by'ubutinganyi ntabwo baba barabivuze. Hari ijambo umufaransa yaravuze ngo la fin justifie le moyen. Bishatse kuvuga ngo uko ibintu birangiye nicyo bigaragaza, nibwo buryo bugaragaza uko byatangiye. Na Salomo iryo jambo yaravuze ngo iherezo ry'ikintu riruta itangiriro ryacyo. Na Yesaya nawe arahanura aravuga ngo Uwiteka ni Imana ireba itangiriro ikamenya iherezo. Urabyemera? Kireba itangiriro ikamenya iherezo. Bishatse kuvuga ngo ku munsi wahanuriraga runaka ngo ubaye minisitiri, uwo wahanuriye kuba minisitiri akazagera ku rwego rwo gusinya ngo twemeye ko bakuramo inda, agasinya ngo twemeye ko abantu batingana, burya kuri wa munsi wamuhanuriraga gusinya itegeko ry'ubutinganyi. Aho ngaho ndakunyomoza, kubera ko biriya bintu, urugero nk'hano mu Rwanda, biriya bintu, ririya darapo ryazamutse muri ADPR ry'ubutinganyi, ryazamutse mu itorero, ntago igihugu cyari kirakabisinyira ngo kibikomfirime, bavuga bati abatinganyi nta kibazo. Ikibazo gikomeye cyane ni uko ryazamukiye mu itorero. None se igihugu bwacyo nikibona abanyamadini bakomfirimye ko abatinganyi bahawe rugari mu itorero, kandi leta ubwayo iharanira uburenganzira, kwishyira kwizana kw'abaturage, harimo n'ayo madini n'abanyamadini n'abayoboke nyine, umbwira ko igihugu cyo kizavuga kiti twebwe turabihakanye turabirwanyije? Abanyamadini babyemeye? Ibyo ngiye kugusubiza nyine, wenda reka duhere kuri abo banyamadini uvuze. Uwo nguwo uvuze wazamuye idarapo ry'ubutinganyi, uribwira ko uriya mwanya yagezemo wo kuyobora abantu yawugezemo atarahanuriwe?
uko ubizi uko bigenda mu matorero turabizi. Ndi umwadeperi h'igice kuko adeperi niyo yatumye menya iby'umwuka, sibyo? Nzi neza yuko inshuro nyinshi umuntu ugiye kuba mushumba ajya kuba umushumba barabimuhanuriye. Hari abahanuzi benshi bamugezeho bamuhanuriye yuko Imana imuhaye ubushumba. Bishatse kuvuga ngo n'uwo uvugwa ko yazamuye idarapo ry'ubutinganyi nawe yarizamuye ari kuri mwanya yawugezemo awuhanuriwe. None icyo ndi kuvuga, uwamuhanuriye kabaye mushumba, Imana yavuga ko abaye mushumba ntabwo yabonaga ko azazamura idarapo. Ariko none se umuhanuzi yahanura akavuga wenda akaba ahawe uburenganzira bwo kumenya ubuzima bwawe bwose uzabamo, ashobora kuguhanurira ibintu bikaba nyuma bikongera bikagenda. Sibye n'umuhanuzi. Ntabwo ndi kuvuga kugira ngo mvuge ku muhanuzi, ahubwo tureka tuvuge ku Mana. Wenda umuhanuzi we ntiyabimenye, ariko n'Imana ntiyabimenye. Imana yabizi, niyo yatumye biba. Aha, urakoze cyane. Kubera ko ubwo rero niba uwo muhanuzi we yahanuye avuga ngo uhawe ubushumba, ariko ntabwo yabashaga kureba uwo ahanurira ubushumba icyo azakora. Nicyo nari nshatse kukubwira. Uyu mwuka w'ubuhanuzi mwe mwita uw'Imana. Ariko we sinzi ukuntu nabivuga. Sinzi uko nabivuga. Wenda reka nguhe urugero ruraza gutuma tubyumva neza. Urabona hariho uruganda ushobora gusanga rukora biswi, ariko biswi bakora bakazikora mu bijumba. Siko bimeze? Noneho hari umuhinzi w'ibijumba rero. Arahinga ibijumba, narangiza kubisarura bipakire abijyane ku ruganda. We araba arangije akazi ke. Nyamara rwa ruganda ajyanyeho ibijumba, gahunda bafite niyo gufata ibijumba bakabikoramo iki? Biswi. Wabyumvise? Icyo gihe rero burya igihe umuhinzi yahingaga, icyo yahingiraga cyose, ariko ibijumba yahingaga byari byo kuzabyaramo iki? Biswi. Bishatse kuvuga ngo uhanura n'uwahanurira, wa wundi ahanurira ibyo azakora azabikora kuko yimitswe mu mwuka w'ubuhanuzi. Sibiri kumvikana? Nuko rero abahanuye mwahanuriye abantu ubuyobozi, kandi abo mwahanuriye ubuyobozi nibo bazemeza ubutinganyi. Bishatse kuvuga ko mwahanuraga ubutinganyi. Nicyo navugaga. ubwo bivuze ngo abahanuzi baba barahanuriye abantu nka bariya baba barakoze biriya byo kuzamura idarapo ry'abatinganyi, baba barabibonye kera bakabihishira, cyangwa babihanuye nabo batazi ibyayo? Ntabwo babibonye ngo babihishire, bari babishyigikiye. Nta nubwo bari babishyigikiye. Bari kubishyigikira se batabizi? Babishyigikiye mu mwuka wabo w'ubuhanuzi, ariko ubwenge bwabo ntabwo bwari buzi ibyo bavuga ibyo ari byo. Ubwo barabyimitse. Ese ubuhanuzi ubutinganyi ntibwimitwe n'abahanuzi? Ese ubwo bakorana na mwuka wera cyangwa baba bari guhanura ibindi? Ubwo se urumva ari mwuka w'ubuhe? Urumva uwo mwuka ari ubuhe? Nawe tekereza. Abantu mudukurikiye rwose ndabasabye mutwandikire comment kuri iki kiganiro cyaryoshye, mwumvisha aho twahereye. Giteye ubwoba, ni ibintu bikaze. Ushobora kwibaza ati se ngewe mperereye hehe? Ndi mu idini, ndi mu itorero, bimeze bite? Kubera ko ibintu atubwiye birakaze cyane. Ngira ngo ntabwo iri jambo ni rigari, ntabwo twabiganira ngo tubirangize. Ngira ngo wenda tugana ku musozo, kubera ko hano ni mu rugo urisanga, uzagaruka ubutaha dukomezanye. Tugana ku musozo, ni icyo umuntu yakora kugira ngo ave mu idini ajye mu itorero? Kuko twumvishe uyoboye idini, twumvishe nyiri itorero, abo twatangiranye bihangane, twatangiranye n'ubuhamya bwawe, ariko ubutaha nta kibazo tuzabukomeza. Ariko aya magambo ni amagambo nyine tutari guca ku ruhande. None ndavuze
umuntu uri mu rungabangabo akora iki? Amenye ngo ndi mu idini cyangwa ndi mu itorero, mve mu idini njye mu itorero, bimeze bite? Akora iki umuntu? Njyewe inama numva naha umuntu ushaka Imana by'ukuri, nagure Bibiliya. Erega n'abariya bahanuzi n'abaki bose barazisoma. Hari umunsi ku cyumweru cyangwa ku isabato badasoma amabibiliya, basoma za misa n'iki n'iki. Nibyo naringiye kuvuga. Umuntu uri mu rungabangabo nagure Bibiliya, ayitunge ku giti cye. Urabwiye ngo ningire umuntu inama yamukiza. Ngende kukubwira ibyankishije. Bora ntabwo wenda twagiye mu buhamya byabaye ngombwa ko dusa nkaho tugutarutse. Ariko idini narigonganiyemo n'ibintu byinshi byatumye nifuza kumenya Imana ntayibwiwe n'abantu. Kuko abo nafatiragaho icyitegererezo nta Mana nababonyemo. Abahanuzi nibwiraga ko aribo nagira urufatiro rwo kwizera kwanjye, nta Mana nabasanzemo. N'abapasiteri nibwiraga ko nabagira urufatiro rwo kwizera, nabo nta Mana nabasanzemo. Naravuze ngo ibyo nzi ku Mana byose ntabibaho. Ndi kukubwira ukuntu natangiye kumenya Imana. Ibyo uzi ku Mana ntabibaho. Naravuze ngo njyewe nta Mana nzi. Indirimbo naririmbye, nari n'umuhanzi igihe utandeba gutya. Nahangaga indirimbo. Hari izo nahangiye korali, hari korali numvise bajya baririmba indirimbo zimwe nabahangiye, hari n'izo nahangaga nkazijyana no muri studio. Ndavuga nti indirimbo nahangaga zose ntazo nzi. N'amasengesho nasenze nari umusazi. Kuva ubu ngubu nemeje ko nta Mana ibaho. Njye byemeza gutyo. Ndavuga nti wa Mana we niba ubaho, nakurebeye mu bantu nkurikije uko mbonye abantu, mbona udahari. Niba uhari reka mfate Bibiliya nicare mu rugo nsome, uzanyihishurire ko uhari, unyiyereke. Nuko byangendekeye, Imana yaranyihishuriye. Nshimye Imana ko nayimenye. Narayimenye, nzi Imana iyo ariyo, na Satani ndamuzi. Ubu Satani turaziranye. Muraziranye cyane. Turaziranye. Satani aca hariya ngaca ahangaha, ariko Satani ntabwo yanyigira hiryarya kuko muzi neza. N'uwo ari gukoresha uramuzi. N'umuntu uri gukoreshwa na Satani nawe muzi neza. Naho nakwihorera nkatuzi, kuko hari igihe tubageramo ugasanga basaze bafite n'abafana benshi bari kwiterera hejuru bashyushye, kugira ngo utiteranya nabo ugahitamo gutuza. Atari uko utabonye ko basaze, wabibonye ko batari mu mwuka w'Imana ihoraho, batari mu mwuka wera, ariko tukicecekera bakanaduhanurira. None se bivuze ko abahanuzi b'iki gihe Yego, bose bashyize mu gatebo kamwe, bivuze ngo nta bahanuzi b'ukuri bariho? bahanuzi b'ukuri, umuhanuzi w'ukuri nemera ni Bibiliya. N'umuntu ashobora kuguhanurira yifashishije. Ahubwo reka nkubwire, nanjye uri kubivuga nderekwa. Aho uri umuhanuzi. Yego. Yego. Ariko mbagiriye inama, uwerekwa, uhanura, urota, ibyo wigira byose, nushaka kubihagarika utuze, usome ijambo ry'Imana. Nyine nabo barasomye ijambo ry'Imana, hanyuma umwuka wera akabagenderera bagahanura. Nese guhanura si impano se? Dore urabona iyi Bibiliya mfite, iyi Bibiliya wari uzi yuko irimo Imana ebyiri, zombi zitwa Uwiteka, hanyuma imwe ikaba itera kurimbuka, indi itanga ubugingo buhoraho. Izo mwana ziba Muri iyi Bibiliya, hano muri iyi Bibiliya mfite, muzituye. ni nacyo gituma abo kurimbuka bakoresha Bibiliya, n'abo ubugingo bagakoresha Bibiliya, kubera yuko hano harimo amagambo atera kurimbuka iyo abantu bayizeye. Hano muri iyi Bibiliya mfite, Bibiliya yera, harimo amagambo wizera ukaba umwana wo kurimbuka, hari nayo wizera ukaba umwana w'ubugingo. Ngo bivuze ngo Bibiliya yakuroha yagukiza? Ntabwo yakuroha, ahubwo ni inkota y'amugi abiri. Yahuranye. Hari ikintu cyaraye ku nyanja itukura ubwo Imana yakuraga Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa, ngo marayika wabagendaga imbere, ngo yabavuye imbere ajya inyuma, ajya hagati yabo n'Abanyegiputa. Abanyegiputa abahindukira umwijima, Abisirayeli abahindukira umucyo. Kandi uwo ni umumarayika umwe. Urumva impande afite? Afite uruhande rw'umwijima akagira n'uruhande rw'umucyo.
abanyegiputa rero ni abana bo kurimbuka, naho abaheburayo ni abana b'ubugingo. Nicyo byashushanyaga hariya. Bishatse kuvuga ngo muri iyi Bibiliya ujye uyifata, kandi ari Bibiliya imwe ufashe wowe bitewe n'ibyo ushaka, ikaba yaguhindukira umwijima ikakurimbura, cyangwa se ikaguhindukira umucyo ukabona ubugingo. Tugiye gusoza, ariko nyemerera nkwereka akantu. Oya, nta byo gusoza. Fasha ibi bintu umuntu abisobanukiwe. Uravuze ati Bibiliya ishobora kukubera umucyo, ubundi ikakubera umwijima. Utirimo imana ebyiri, imwe iragukiza, indi ikakurimbura. None nzabimenya nte? Njye uyisoma, njye uyifite, nzabimenya. Wenda kubera ko tukiri kumwe, nabizi turacyari kumwe, tuzakora ikindi kiganiro kuri ibi bintu. Ni ibintu birebire, ariko ngiye gutanga akantu gatoya k'urugero, wenda n'abadukurikiye babashe kukumva. Ufite Bibiliya afate arebe aya magambo. Zaburi ya 24. Zaburi ya 24 ni zaburi ya Dawidi. Ndasoma umurongo wa mbere, nishake nsoma umurongo wa mbere wonyine. Ukuntu havuga, haravuga ngo isi n'ibiyuzuye ni iby'Uwiteka, isi n'abayibamo. Reka nisubiremo. Isi n'ibiyuzuye ni iby'Uwiteka, isi n'abayibamo. Iyo ni zaburi ya 24 ku murongo wa mbere. Noneho reka nsome irindi jambo, umbwire izi mana zivugwa niba ari zimwe. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana, igice cya 2, ndasoma umurongo wa 15 ngeze ku wa 17. Wumva aya magambo muntu dukurikiye, ndakwinginga kugira ngo aya magambo yumve kandi uyazirikane. Aha mbere dusomye zaburi ya 24 ku murongo wa mbere. Iratubwiye ngo isi n'ibiyuzuye ni iby'Uwiteka, ngo isi n'abayibamo ni iby'Uwiteka. Noneho umva hano mu rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana, igice cya 15, igice cya 2 ku murongo wa 15. Ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi, gukunda Data wa twese ni kuba kuri muri we. Umva imbusa nirimo hano hantu. Ahambere umuhanuzi ashobora kuza akagusomera ngo isi n'ibiyuzuye ni iby'Uwiteka. Hakaza undi akavuga ngo ntimugakunde iby'isi, ngo kuko umuntu nakunda iby'isi, gukunda Data wa twese ntibiba biri muri we. Numva ari micenga. Iricenga uryumve neza. Dukomeje gukomeza kuba muri iki kiganiro, nta gutaha twara. Birakaze. Ariko mbabwira ngo mwebwe mudukurikiye, nyaboneka nta wundi musanzu tubasabye, mukore subscribe, mukore comment kugira ngo tubone ko turi kumwe, mukore like, munasharinge kugira ngo ibintu byacu bikomeze kugenda neza. Ngira ngo tugana ku musozo, nta bindi tuvuga, ibindi tuzabivugana ubutaha. Twavuze byinshi, urumva akuremo ibye. Tugana ku musozo, inama wazitanze, ndakeka ibintu byose twabivuze. Aho cyeka niba ari ikindi kintu wakongeraho, aho maze tugasenga, tugasoza, tukazasubira ubutaha. Ni kimwe cyonyine turi gusenga dusoza, ni iri jambo twe tumaze gusoma. Byatubwiye ngo ibiri mu isi byose ni iby'Uwiteka, ahandi biratubwira ngo ntugakunde iby'isi. Nari nshatse kwerekana yuko ushobora kugongana hagati y'ayo magambo abiri ukabura iryo uhitamo, ariko ubutaha tuzaganira turebe za mana, kuvuga ko hari imana ebyiri zigaragaramo hano, tumenye kubitandukanya. Maze ngo ni gute umuntu yabitandukanya akamenya imana nyakuri n'imana itari imana nyakuri. Naho ubutaha Imana iduhana umugisha. Reka dusoze dusenga Imana, kandi turacyari kumwe, ntaho tugiye. Imana iracyadushoboje, turabizi ko ikidushyigikiye mu murimo. Imana ishimwe cyane. Uwiteka Imana ishobora byose, urera kandi urakiranuka, Data wa twese uhoraho, tugushimiye ikiganiro cyiza twagize, tugushimiye ijambo ryawe ryaje muri twebwe. Uturinde kwanduzwa n'isi, Uwiteka uturinde kuba imbata za Satani,
bukomeze kuturinda mu buntu bwawe no kuduha mwuka wera kutuyobora. Ni mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'Umwuka wera tubisabye twizeye. Amen. Jeremy, ngushimira cyane wakoze kwitabira ubutumire bwacu. Yego, namwe mwakoze. Namwe mwese mudukurikiye, Imana ibahe umugisha. Ibiganiro byacu nakagaruka. Njye na The Pure, reka tuzasubira ubutaha. Nyaboneka mutwandikire muri comment, muduhe subscribe, like, comment ndetse muna sharing kugira ngo ibintu byacu bikomeze kugenda neza. Nta handi bibera ni hano kuri Prophete Ezekiel TV. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Tuzasubira ubutaha. Ndabashimiye.